Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ni Imana yawuhize ngo twishime, tunezererwe kandi tunezererwe muri yo. Turashima Imana cyane rero kubw'urukundo dukunda, turashima Imana kubw'imbabazi zayo, turashima Imana ko ari Imana, ari umubyeyi udasanzwe, turashima Imana ku mwuka duhumeka, turashima Imana muri byose. Bene data, ni ukuri reka tugume dushime, dushime, dushime ku birakwiriye. Haleluya! Tureke kwiganya no kubitubwira. Haleluya! Ngo tureke kwiganyira, ntukagire ubwoba. Haleluya! Ngo ahubwo byose tubibwire Imana. Haleluya! Ni kuko niyo ishaka ko tugira amahoro, niyo ishaka ko duhora twishimye, niyo ishaka ko duhora mbega dufite ya mahoro Kristo yadusigiye. Haleluya! Muri byo twacamo byose. Niyo mpamvu rero nyishima, nshima no ku buzima bwanyu mwaba mama mwe, abapapa, abasore n'abakobwa, nshima ko hari icyo Imana iri gukora mu buzima bwanyu, ni ukuri. Kandi muhumure, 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 muhumure. Ibihe tugezemo ni iby'Uwiteka. Hari igihe hari abantu bavuga ngo bageze mu bihe wenda ni bibi, yego, hari abageze mu bihe by'intambara ibiki, ariko uri umukristo ibyo byose biraza ukibuka ko uri mu bihe by'Uwiteka, kuko Imana niyo yakuremye, Imana niyo ikuzi, kandi niyo izi ibyo yibwira kukugirira, niyo izi ahejo hawe hazaza, niyo ifite ubuzima bwawe mu kiganza, niyo ifite n'ijambo ryawe nyuma ku buzima bwawe. Haleluya! Niyo mpamvu rero muhumure, muhumure, reka tube dukorere Imana. Haleluya! Dukorere Imana, dukore umurimo Imana yaduhamagariye, tuzabe nka Paul, tumenye ko umurimo Imana yaduhamagariye twawurangije, kuko hari benshi wenda Satani iri kwiba batarangije umurimo Imana yabahamagariye. Reka duhagarare mu kwizera, dufatane amaboko nk'abana b'Imana, ntihagire ukubita undi hasi cyangwa se undi ashyire hasi umuntu, oya, ahubwo dufatane amaboko tuzamurane. Haleluya! Tuzamurane mu kwizera, tuzamurane muri aka gakiza. Nimba ubona mugenzi wawe aguye mu cyaha, wimuvuma, wimuseka, musengere. Haleluya! Musengere, wimuciraho urubanza, musengera kugira ngo aho Satani ari kumwegereza ntazamwice, aho Satani ari kumwegereza ntazahamwihererane, ahubwo umugaruze, agaruke mu bwami bw'Imana. Haleluya! Agaruke mu bwami bw'Uwiteka. Niyo tugire urwangano hagati yacu nk'abakristo, dukundane nk'uko Umwami Yesu yadukunze, niko biritubwira, kugira ngo ningukunda ukankunda tuzakorana umurimo hamwe, nta makimbirane tugirana. Haleluya! Ahubwo tuzi ko aho tujya ni hamwe, twese turi kujya mu nzira imwe, dukorere umwami umwe bene data. Haleluya! Birakwiriye ko abakristo ni ukuri duhaguruka. Satani nayo yacanye amaso, yacanye amaso. Haleluya! Natwe tugomba kuyacana, tukamenya ko dufite umurimo. Haleluya! Imana yaduhamagariye, tugahagarara mu kwizera, tukizera Imana yacu kuko twayizeye, tugakorera Imana yacu kuko twayikoreye. Bene data, buri wese afite umurimo, mfite umurimo Imana yampamagariye, nawe urawufite. Haleluya! Ni ukuwuhagararamo neza. Haleluya! Ukahagararamo neza, sindangare nawe nturangare, kuko iyo umuntu arangaye, kuko ngo ntabwo umenya igihe umujura, nta mujura ujya uteguza, sibyo se? Nta mujura uteguza. Satani nawe ntawe uteguza. Haleluya! Ariko twebwe ugiye umenya ko igihe umujura azira ntabwo ushobora kuryama, ntusinzira, sibyo se? Natwe rero tugomba kuba maso. Tugomba kuba maso, ari intambara turwana, tukarwana intambara nziza yo kwizera, tukavuga uti uyu mwami dutegereje. Haleluya! Ntawe uzankura mu gakiza, haleluya, haleluya, ntawe uzankura mu by'Imana yampaye, ntawe uzankura mu rukundo rw'Uwiteka, ntawe uzankura, kuko hari umwami dutegereje. Haleluya! Kugira ngo nawe atazaza agasanga uri mu bakobwa nk'abakobwa 10, bamwe ngo bari abapfapfa, abandi bari abanyabwenge. Atazaza agasanga hari abakobwa b'abapfapfa, abagabo b'abapfapfa, abasore b'abapfapfa. Haleluya! Ahubwo azadusange twese turi abanyabwenge, amatabaza yacu yaka bene data, imirimo y'Imana yaduhaye turi kuyikora, dukundana nk'abana b'Imana, duterana imbere nk'abana b'Imana, kubera ko Satani yazanye ikintu cyitwa amacakubiri. Amacakubiri mu bana b'Imana, amacakubiri mu mafamiye hirya no hino, amacakubiri adafite n'ahantu ashingiye. Haleluya! Ariko nkubwije ukuri ko uyu mwami dukorera nta macakubiri agira. Uno muzabibu natwe twaba amashami. Haleluya! Bivuze ko udacomekeye kuri uyu muzabibu ntacyo wageraho. Haleluya! Reka twese tugume muri unity, mu bumwe, kuko dufite umuzabibu umwe ducomekeyeho, kandi iyo tumucomekeyeho tugira gute? Twera imbuto nziza. Erera imbuto mugenzi wawe, nanjye nderere imbuto mugenzi wanjye. Haleluya. Ni ikintu na kimwe mbega ntitukajye ducumura. Ni ukuri Imana kandi tubabarire, imbabarire nanjye aho mba nacumuye, nawe ikubabarire aho uba wacumuye, ari abantu, ari mu bantu, ari mu bintu, ari mu bintu byinshi. Umva aho twacumuye hose Imana itubabarire. Ni ukuri twinjire mu gihe cyo kubabera ko Imana nayo ari umwera, twinjire mu gihe cyo gukiranuka ko n'Imana ikiranuka. Haleluya. Twinjire mu gihe cyo kuba umukristu nyawe. Haleluya. Kuko Umwami Yesu amaraso yamennye, ubuzima yaciyemo, inkoni yakubiswe, urupfu yapfuye, ntabwo yabipfiriye ubusa, ntabwo yakubiswe inkoni k'ubusa, ntabwo yagiye ku musaraba kubw'ubusa, ntabwo yapfuye kubw'ubusa. Ni ukugira ngo njyewe nawe tubeho ubuzima Imana ishaka ko tubaho. Ariko ni amahitamo yanjye n'ayawe. Haleluya. Nta kuvuga ngo uri kubera ko njya muri church, njya gusenga, niyiriza, cyangwa se ndi umwinginzi, cyangwa se ndi umushumba kanaka, hari ibyo byonyine bihagije. Hari ugukiranukira Imana, ukagira wa mutima Imana ireba gusa, ikavuga ati uyu nguyu niwe mwana wanjye kandi niwe nishimiye, bene data. Kuko Imana niyo ireba imitima y'abantu, ukaba uzi ko n'Imana ikureba ukavuga uti uyu koko ni umukobwa wanjye, uyu koko ni umuhungu wanjye. Haleluya. Haleluya. Ni igihe cyo kumenya ko mbega gukiranukira Imana kurusha uko twayikiranukiye, gukunda Imana kurusha uko twayikunze, kugendana n'Imana kurusha uko tugendana nayo. Haleluya. Gukorera Imana kurusha uko twayikoreye. Igihe cyo kumva ko ubuzima bwanjye nta wundi buriho, ngo ntabwo tukiri abacu, ngo twiyobore, ngo dukore ibyo dukeneye, mbega twishakira byose, ngo twahamagariwe. Haleluya. Nahamagariwe umurimo kandi ngomba kurangiza. Hari byinshi birangaje abantu, ari indwara, ari ubukene, ari amafaranga, ari akazi, ari ibintu byinshi biturangaje. Ibiri kuba ku isi nibyo Satani ishaka kugira ngo ihume amaso y'abantu benshi, barangarire ibintu bimwe. Haleluya. Bibagirwe ko, haleluya, bibagirwe ko hari Imana yavuze ngo humura nzagendana nawe, humura nzabana nawe, nuca mu mazi sinzi, nuca mu muriro ntuzagutwika. Haleluya. Ndi kumwe nawe ntuti. Ayo magambo twari tuyibagirwa kubera ibyo turi gucamo. Haleluya. Ariko tukibagirwa ko nta yandi magambo yaduhumuriza uretse ay'Uwiteka. Ngo ni wowe ufite amagambo meza. Haleluya. Niyo yonyine ifite ijambo yakubwira rikakubohora. Niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe, ryagukura ahantu wari uri. Haleluya. Ryagukura ahantu wari uri rikagushyira ahandi. Yeremiya 29:11, njye nababwiye ko ni icyanditswe nkunda cyane, gituma ngira ibyiringiro by'ejo hanjye hazaza, mu myaka izaza, ibyiringiro by'abana banjye, umuryango wanjye, umuhamagaro wanjye. Kubera ko yavuga ngo erega ibyo nibwira, reka turifate twese, ngo ibyo nibwira ko nzabagirira. Ni byiza, ntabwo ari bibi. Ibyo Imana yibwira kukugirira ejo mu gitondo, ejo bundi, umwaka ugiye kuza, imyaka izaza, ngo ni byiza, ntabwo ari bibi. So ibintu byose ubona byishushanya nk'aho ari ibintu bibi mu buzima bwawe, uzajya uvuga ati no, uyu ntabwo ari umugambi w'Imana. Kuko ibyo Imana yibwira kungirira yarabimbwiye deja, ni byiza, ntabwo ari bibi. So umenye gutandukanya iby'Imana n'ibitari Imana, n'ibitari iby'Imana. Haleluya. Umenye ko ibyo nibwira kubagirira. So no mu bibazo ucamo, haleluya, muri ibyo yibwira kukugirira ni byiza. No mu ndwara wacamo, ibyo yibwira kukugirira ni byiza. Haleluya. Tugire iyo myumvire ya buri munsi, maze tube abakobwa b'abanyabwenge, tube abamama b'abanyabwenge, abagabo n'abasore n'abana b'abanyabwenge, tuwubahe Imana, dukorere Imana, dukiranukire Imana, tubabera nk'uko Imana ari iyera, kandi Imana ibidufashemo n'ukuri. Iyi niyo sengesho nsengera buri muntu wese, nanjye nisengera Imana idufashe kubabera, Imana idufashe gukiranuka, Imana idufashe kuzarangiza umurimo yaduhamagariye, Imana iturinde kwiganyira, Imana ituvane ikintu cyose kitari cyayo, ahubwo tugendere mu nzira Imana yateguye ko tuzagenderamo. Haleluya. Tugendere mu nzira Imana yateguye ko tuzagenderamo. Tuba abantu bagira imitima ishimisha Uwiteka. Imana imboneka ko ati, oh, uriya mama ndamwishimiye. Ikubona nawe uti, uriya papa ndamwishimiye. Haleluya. Ukiranukira Uwiteka. Haleluya. Imana rero kuri uyu munsi ni ukuri tubabarire aho tutakiranutse, nawe ni ukuri, nawe usaba imbabazi, nanjye ndazisaba. Haleluya. Imana imbabarire aho ntakiranutse, ibyo navuze ntibitari bikwiriye, ibyo nakoze bitari bikwiriye kugera iyi saha. Haleluya. Twongere duhaguruke tuba abantu b'abanyabwenge, ab'Imana yiremeye, ab'Imana yicuza mbega yahisemo iki gihe nka kino, ab'Imana yahamagaye, ab'Imana izi, abana b'Imana tube. Haleluya, ab'Imana ishaka ko tuba. Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha, Imana ibakomeze, Imana ibiteho, Imana ibasetse. Kandi ukuri ihagurutse benshi bari bacitse intege, Imana yongere bahagarike mu kwizera, Imana ibahagarike, ibahe ibindi byiringiro bishyashya, ibasubizemo imbaraga nshyashya, mwongere muhagarare ahakwiriye. Imana rero yo turayishima, turayishima kuri iri jambo, turayishima, wenda ndayishima pe. Kandi ndashima buri muntu wese ugenda usangiza rino jambo n'abandi. Ni ukuri ijambo niryo, ijambo nk'iri ngiri riba rivuye ku Uwiteka niryo ritubohora, ngo tuzamenya ukuri kandi ukuri niko kazatubatura. Ijambo nk'iri ngiri niryo riza mu mutima yacu rikatwibutsa ko hari umurimo Imana yaduhamagariye. Ijambo nk'iri niryo riza rikongera rikakubwira ati nicyo gihe cyo guhaguruka. Ndashima Imana nanjye kubw'ijambo ryayo ni ukuri. Kandi Imana ibagirire neza, mukomeze musangize rino jambo hirya no hino, hirya no hino, kandi muhumure, Imana iri kumwe natwe. Muhumure, ibyo bikuta mubona imbere yanyu, izo za Goliyati mubona imbere zanyu, iyo misozi ntayihari. Haleluya, ntayihari. Nitutayihanga amaso, tugahanga amaso Umwami Yesu Kristo, ntabwo tuzongera kubona ibyo bintu biri imbere yacu bidukanga, biduca intege, bidutera ubwoba, kuko Umwami Yesu adukunda ni amahoro. Ndabakunda rero cyane, nanjye Imana ibagirire neza. Ari Pastor Ruga. Amen, amen.